Bararasana. Baragigira, baragigira, jya mu katsindwe, manukamo nkumanuremo. Gira nk'uko mubibona rero, barimo bararwana, ibintu byakaze, barashwanya gusa, barimo baraterana ibyuma, barimo baraterana amangumi, dore ko bose ari n'abasore. Reba nk'icyo gipinya. Ubundi uyu mugabo rero yari yamaze kubona ko kino cyebe kimwica umugore, cyamwica abapolisi, abantu bose cyaramaze. Uyu mugabo ariwe usigaye wenyine. Aravuga ati: "Noneho rero karangiye kwereke, ubu tugiye kurwana paka ubwo apfuye." Kiriya cyebe rero, impamvu ubona cyamwuramishije hano, cyahise gifata ikintu, nimba ari sinzi icyo ari cyo, ariko cyafashe uruntu rumeze nka najoro, kikubita mu bitugu bye, mu izosi rye, kirunamisha nyine, gishaka kumutwikira mu ikariteri, ngira ngo niko tubyita. Ariko ubundi bano bagabo bari kurwana bose, barimo bazirana kwihorera, kwihorera, kwihorera. Kino cyebe kiri gukubita uyu, kimuziza ko yakiciye umuvandimwe wacyo w'ikihebe nawe. Hanyuma rero uyu mugabo nawe arimo arakubita uru rwihebe, aruziza yuko runo rwihebe rwabasha kwica abapolisi be bose, rwabamaze, rwabarangije rwose, rwabamaze. Uyu mugabo niwe wenyine wari usigaye wenyine, ndetse n'umugore we cyari cyamaze kumwica, cyamurangije. Uyu mugabo rero ararakara cyane, arababara, aravuga ati: "Reka nze nanjye nkwereke, tugiye kurwana paka dupfuye, paka umwe apfuye." Ntabwo uyu mugabo yari kujya amahoro habe na gato, cyamaze kumusiga iheruheru. Ngira ngo nawe umuntu ushaka amazina y'iyi filimi yandike muri comment, abwire, ndamubwira amazina yayo.